Twerekeze mu kigo cya polisi y'u Rwanda gitanga amahugurwa yo kurwanya iterabwoba Counter Terrorism Center giherereye i Mayange mu karere ka Bugesera. RBA yaganiriye n'umwe mu bakobwa batorezwa muri icyo kigo, akaba agira inama urubyiruko bagenzi be gukoresha neza amahirwe igihugu cyahaye urubyiruko ndetse n'abagore, kuko u Rwanda rw'ejo ruzubakwa n'imbaraga buri wese ashyira mu byo akora akiri muto. Mugenzi wacu Shadia Providence Witonze na James Kakwerere bagezeyo badutegurira inkuru ikurikira. Ni amasaha ya mu gitondo. Pisuwimana Janvier, umukobwa w'imyaka 22 na bagenzi be barimo n'abahungu bari mu kigo gitanga amahugurwa yo kurwanya iterabwoba, bazindukiye mu myitozo ngororamubiri. Nyuma y'iyo myitozo bakomeza gukora ibindi bikorwa bijyanye no gushimangira ubumenyi bafite, bakazamukira ku migozi, bakurira ku byuma, bagasimbuka ahantu harehare, bagaca mu mazi, ibyitwa kunyura mu bikwazo. Ni imyitozo igamije guhangana n'inzitizi zinyuranye umuntu yahura nazo. Pisuwimana Janvier avuga ko kugira ngo abikore neza abanza gutegura umunsi we. Ndabyuka ngasenga, nkakura amasuka aho naraye, nkajya muri siporo zanjye bwite. Nyuma yo gukora siporo njya gukora amasuku ku mubiri wanjye bisanzwe. Nyuma yo gukora amasuku njya gufata ifunguro rya mu gitondo. Narangiza ngasanga abagenzi banjye aho bari, tugatangira akazi. Uyu mukomando kuva akiri muto ngo yakundaga inzego z'umutekano, gusa ngo ishyaka ryo kuza muri polisi ryaturutse ku kubona abanyarwandakazi bakuze bari muri polisi bakora akazi bagakunze. Muri polisi yacu y'u Rwanda hari bamwe b'igitsina gore bakora kano kazi kacu, ubona ko basa nkaho bakuze, bakabaye bageze nko mu gihe cyo kuba bafite abuzukuru, ariko bakaba bagikora kano kazi. Nkanjye ku myaka yanjye nyumvishe ko niba umuntu ungana gutyo ashobora gukora kano kazi, nyumvishe ko nanjye ku myaka yanjye nshobora kuba nabasha kano kazi. Uyu mwari ukiri muto wihebeye uyu mwuga by'umwihariko kurwanya iterabwoba, asanga ngo kugira ngo wuzuze inshingano ari ukwiyumvamo ko ushoboye ndetse ugahora wumvira amabwiriza uhabwa. Kuba umukomando mwiza, ikintu cya mbere bisaba ni ukuba umupolisi mwiza. Kuba umukomando mwiza si ukuvuga ko abandi bapolisi batabikora, umupolisi uwo ari we wese yabishobora. Ikintu bisaba cyane ni ukuba ubikunda, ufite imbaraga, ukoresha imbaraga, ubyiyumvamo, kandi ukumva ko ikintu uri gukora ari icyawe, ukagira discipline, ibintu byose bakubwiye, amabwiriza uhawe ukayakora mu gihe cya nyacyo. Ubusanzwe Pisuwimana Janvier avuga ko afite ubumenyi bujyanye n'amahugurwa yose amaze guhabwa, ariko agakunda gukoresha imbunda nini y'abasniper. Avuga ko yifuza gutanga umusanzu uko bishoboka kose, kugeza no hanze y'u Rwanda, agahesha ishema polisi y'u Rwanda yamuhaye ubumenyi. Bitewe n'inyigisho nagiye mbona muri kano kazi, hari byinshi nagiye menyamo ntarinzi, ndabikunda. Urugero nko gukoresha imbunda ya sniper, narabikunze cyane, numva ko ngomba kugira ubundi bumenyi ngira ku iyo mbunda, nifuza kuzabimenya cyane birenze ibyo nzi, ku buryo niyo igihugu cyanyenera kujya gutanga umusada n'ahandi hose nabikora neza. Pisuwimana Janvier yishimira ko uyu mwuga akora umuha n'ubushobozi bwo kugira icyo afasha umuryango. Iyo akazi karangiye ndagenda nkaba nafata telefone nkavugisha ababyeyi, rimwe na rimwe bakampa uruhushya nkaba najya gusura ababyeyi. Rero kuba ababyeyi bakubona nk'umwana nta kintu basaba, ahubwo wowe hari icyo ubafasha mu byo bakeneye, ibyo ngibyo biranshimisha, bituma numva ko nanjye hari ikintu mariye umuryango wanjye. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda ACP Boniface Rutikanga avuga ko Pisuwimana Janvier ari urugero rugaragaza ko umwana w'umukobwa uhawe inyigisho zingana n'iza musaza we nta kabuza atanga umusaruro. Ikintu cyo kuvuga ngo uyu murimo ni w'abahungu ntabwo bigikora, kuko uriya n'umwana w'umukobwa ukiri muto ugifite n'igihe kirekire muri polisi, ariko ibyo akora birashoboka. Rero ni ikaze kuri bose, ariko icyo navuga discipline, ubushake no kubahiriza gahunda, byose bifite aho bihuriye
n'urwego uriya mwana w'umukobwa agezeho. Isuwimana Janvier kandi abwira abagore n'abakobwa guhaguruka bagakoresha amahirwe igihugu cyabahaye bakarenga imbogamizi izo arizo zose kugira ngo bagere ku iterambere. Hari akazi kenshi hano wakora nk'igitsina gore bitewe n'amahirwe ubonye, mu gihe rero utari kuyakoresha uba urigomba cyane kuko hari inzozi zawe uba uri kuryama utari gutuma bijya mu bikorwa, ukagira intego ukoreraho, ibyo bizagufasha kugera ku nzozi zawe. PC Uwimana Janvier kandi kimwe na bagenzi be bagiye bitabira amarushanwa atandukanye hanze y'u Rwanda ajyanye n'ubumenyi bafite mu kurwanya iterabwoba, babasha kwitwara neza ndetse batwara imidari itandukanye. Ngewe Nduwitonze Providence Shadia, aha ni Mayange mu karere ka Bugesera ku kigo cya polisi gitanga amahugurwa yo kurwanya iterabwoba.